gahuzamiryango mu karere k'ibiyaga bigari imvano mwaramukanya amahoro mwese muteze amatwi imvo n'imvano yo kuri uyu wa gatandatu tariki ya 14 z'ukwezi kwa gatatu mu 2020. Kwa gatandatu ushize twabagirijeho ikiganiro kigaragaza uko byifashe mu bihugu bivugwamo icyorezo cy'indwara ya coronavirus, indwara imaze kwibasira abantu bari mu bihugu birenga 90 ku isi, abarenga 100,000 bakaba bamaze kubonekwaho ibimenyetso by'iyo ndwara. Twagiye i Wuhan mu Bushinwa aho icyo cyorezo cyaturutse mu mpera z'umwaka ushize, tujya muri Korea y'Epfo ndetse no mu Buyapani. Twanagiye kureba uko mu Rwanda no mu Burundi barimo barifata kugira ngo bakumire icyo cyorezo. Abakunzi b'imvo n'imvano rero baratwandikiye bamaze kumva icyo kiganiro, bavuga yuko ngo hari ibibazo byinshi barimo baribaza kuri icyo cyorezo. Byatumye tubategurira ikindi kiganiro kugira ngo abahinga mu by'indwara cyangwa se udukoko mu Kinyarwanda cyangwa se imigera mu Kirundi basobanure neza icyo cyorezo icyo ari cyo, uko gifata, aho gituruka, uko bakirinda n'ibindi. Twitabaje inzobere mu kuvura izo virusi. Turi kumwe na Dr. Leonard Nduwayo ukuriye igisata kivura indwara ziterwa na virusi mu bitaro bya Centre Hospitalier Geneviève de Gaulle Antoniov biri mu mujyi wa Saint-Dizier mu Bufaransa. Iki kiganiro mwagiteguriwe kandi murakigezwaho na Ferenga Kwaya. Samirana radio yacu dukunda cyane, BBC gahuzamiryango. Twandikiwe n'abantu benshi bafite ibibazo, ariko usanga hariho abagiye bahuza ibibazo byabo, bituma rero tugenda dutoranyamo umwe kugira ngo abarize abandi. Nutuyumva rero hano ariko uraza kuza kumva ikibazo wabajije yuko cyabajijwe na mugenzi wawe. Reka mere kuwitwa Dieudonné Nkezimana, aravuga ati ikibazo canje ni iki: corona mbehoho yigeze ibaho canke nibwo bwa mbere ibayeho? Hari n'undi witwa Joshua Nzaruhuka, nawe arabaza kimwe na Nkezimana, akavuga ati mfite ikibazo cy'uko icyo cyorezo cyaje nawe cyaturutse mu buryo burambuye, kuko kuwa gatandatu mu mvo n'imvano ntabwo mwigeze musobanura uburyo iyo ndwara yavutse. Reka rero nitabaze umuhinga muri izi ndwara, Dr. Nduwayo Leonard, nagira ngo ufashe aba bantu ibi bibazo barimo barabaza. Ese iyi ndwara ni ubwa mbere ibonetse cyangwa se yaba yarigeze kubaho mbere? Wabasubiza iki? Iyi coronavirus bavuga ubu ngubu ni nshyashya, ariko ubundi coronavirus zisanzwe zizwi mu nyamaswa, zikaba mu nyamaswa zikagera mu bantu. Yamubwire ko kera niga i Butare muri kaminuza nkuru y'u Rwanda hashize igihe kirekire, ibyo bya coronavirus twarabyigishwe n'umuprofesor witwa Nihuru mu Birigi wo muri Université ya Gand. Ariko coronavirus rwose ni isanzwe zizwi, ariko rero izateye ibibazo mu myaka ishize niyo bise SARS, CoV, mu mwaka w'ibihumbi 2000 niyo bizaga mu Gifaransa ngo grippe aviaire, yaje gutera ikibazo, ariko rero barayihasha ku isi. Hari n'indi yabonetse mu mwaka w'ibihumbi 2012, yo rwose yagiye abantu batanabimenye, yabonetse muri Moyen-Orient, yitwaga MERS-CoV. Iyi rero coronavirus bita SARS-CoV, ngo turaza kuvuga inyito itera indwara yitwa COVID-19. Yo ni yavuba kuko yatangiye mu Bushinwa, muri uriya mujyi wamenyekanye ku isi mu mwaka ushize mu kwezi kwa 12, ariko rero bayimenye neza mu kwezi kwa mbere kuri mwaka. None ayo mazina utubwiye ubwo ni ukuvuga ngo zose zitwa corona, ariko zikaba zigiye zifite ayo mazina utubwiye atandukanye, bitandukaniye he? Coronavirus ni umuryango w'izo za virusi. Koro ni ukuvuga korone ni nk'uruziga,
ni uko nyine ziba ziteye ni uko kubisobanura mu kirundi cyangwa mu kinyarwanda bitoroshye, ariko iyo virusi iba ifite ntuzi ibyo bita ngo ARN acide ribonucleique, noneho ikaba iruhande rwayo hakaba hariho ibyo bita poroteyine, ni ibyubaka umubiri, cyangwa na lipide ni ibinure. izo rero virusi zirazwi, ariko iriya itera iyo ndwara ya covid-19 ni nshyashya. kuki bayise kuriya? hari ishyirahamwe mpuzamahanga, mu gifaransa babyita ngo association internationale de taxonomie, ni ukuvuga nyine mbese ishyirahamwe mpuzamahanga ryita za mikorobe zigiye zivumburwa. baraterana noneho bakavuga bati iyi mikorobe, iyi virusi turayita gute. iriya rero banze kuyiha izina ryaho yavuye, nk'uko nka za ebola bagenda baha amazina aho zagiye zituruka. niba barashatse gutuma abashinwa bari batarakara, noneho bayiha ririya zina ngo kovide, ko ni coronavirus, v ni virusi, d ni indwara, donc disease mu cyongereza. 19 ni uko yavumbuwe mu mwaka wa 2019, ni uko bayihaye iryo zina. none se ubwo iyo korona urimo uratubwira ryavuye hehe? ni ikihe kirimi? virusi ubundi ni ubanza ari kilatini, ariko nyine korone biva kuri korone nko mu gifaransa korone vertebrale nk'ibyo. korone nk'urugori, niko imeze nk'urugori rwose. nicyo bayitiye nyine, ni ishyira najya OMS mu kinyarwanda bavuga ngo ishami rya ONU ryita ku buzima. ishami rya ONU ryita ku buzima ku isi. aba expert babo barateranye, noneho bayiha iriya zina. nta gutinda kuri iriya zina, ni uko bashobora no kubyita ngo virusi ya yuan hariya yavuye, ubundi niko bagombye kuyita, ariko rero birinze kurakaza abashinwa. umuntu yavuga ko iyi yo ivuye mu Bushinwa nibwo bwa mbere igeze ku isi. nibwo bwa mbere igeze ku isi, kuko nyine mbese bayivumbuye muri laboratwari, ibyo bita mu gifaransa ngo isole identifiye. byabaye mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka, ariko abantu barwaye umusonga watumye babona iyo virusi, donc byatangiye mu kwezi kwa 12. naho rero uwo muryango w'izo coronavirus usanzwe uzi iyi ngiyi yo ni nshyashya. hanyuma ari cyo wakomojeho kuri ebola, itandukaniye hehe na ebola? iyi virusi iyi ngiyi ya coronavirus yavumbuwe mu Bushinwa, yo ntabwo tuzi neza aho yaturutse, ariko dukeka yuko yavuye ku kanyamaswa ngo abashinwa bakunze kurya. ako kanyamaswa kari gafite iyo virusi, noneho abakariye. nuko virusi ubundi kugira ngo ibeho igomba kuba iri nko mu nyamaswa cyangwa mu muntu, kugira ngo ibashe gutanga utundi twana twa virusi ibeho. naho ubundi irapfa, iri hanze rwose irapfa. igomba kugira ikintu ibirimo, ari inyamaswa cyangwa ari umuntu, kugira ngo ibashe gutanga utundi twana, noneho igatera ibibazo. wenda tubivuge ibimenyetso turaza kubivuga. none rero nk'ako kanyamaswa ngo ni abantu ngo baragakunda cyane kukarya mu Bushinwa. niko rero ngo iyo virusi yari irimo, noneho abaturiye, noneho bafata iyo virusi, noneho virusi nyine yidevelopa muri abo bantu, noneho nabo bayitera abandi bantu. donc ubwo yavuye mu nyamaswa, noneho ijya mu bantu, noneho abantu barayiterana. kari mu buhe bwoko bw'inyamaswa? ubundi ziriya za coronavirusi ubundi ziterwa n'uducurama. uducurama ni utwo bita shobusuri mu gifaransa, ntabwo ari uko mu ducurama. ariko rero nyine ubundi coronavirus ubundi twari tuzi neza ko rwose ko ari shobusuri, ko ari uducurama tuzitaga. iyi ngiyi rero ni ubwa mbere itanzwe n'indi nyamaswa itari agacurama. hanyuma uwitwa Oscar Alexis Nsabimana aravuga ati mbega corona virus bayipima bate? ibizami bagira kugeza igihe yemejwe? uko bayipima biroroshye cyane. ni ufata akantu kadatije nka koton, sinzi ukuntu wenda umuntu yavuga mu kinyarwanda, noneho ugacengeza mu kanwa cyangwa mu zuru, ni agapamba. agapamba, noneho ugakorogoshoramo
noneho ugashyira muri laboratwari rwose laboratwari igahita ikwereka nyine iyo virusi abakora muri laboratwari dukorana rwose nyine ni nk'amasaha ane baba babonye niba umurwayi afite coronavirus cyangwa se ntayafite. ubwo ni ukuvuga bimara amasaha ane kugira ngo bamenye yuko umuntu ayirwaye cyangwa atayirwaye. Ni amasaha ane. uwitwa Abdallah Nzeyimana arabaza ati icyo mbaza burya wa muntu numva avuga yuko afise umuti w'icyo kiza vyoba ari vyo, ikindi n'ubu nta rucansho ruraboneka, burya umunyafurika icyo kiza kimufata kumwe n'umuzungu? Nimumbarize muganga ivyo bibazo. Umuti wo nturaboneka ariko nyine hari ubushakashatsi burimo gukorwa. Hari nk'uriya muti usanzwe uvura malariya ni vakine cyangwa chloroquine, hari kaminuza y'i Marseille mu Bufaransa barimo kuwiga, hari na kaminuza yo mu Bushinwa nayo irimo kuwiga, hari n'izindi za laboratwari nka Institut Pasteur y'i Paris na Institut Merieux y'i Lyon nayo irimo gushakisha umuti, ariko hari n'izindi za laboratwari mu bihugu bikize barimo kubishakisha. Naho rero yuko ngo virusi idafata abirabura ikaba ifata abazungu, ibyo bintu nyine birimo kuvugwa, nuko abantu baribaza batari ko bamugani kuki Afurika harimo itafatwa cyane, ahubwo niyo urebye hari intuza, hari umuntu mbese kezi ya mbere yabonetse muri Algeria birashekeje cyane, ni umutaliyani w'umwenjenyeri yafashe indege i Milan. Milan ni umujyi mu majyaruguru y'Ubutaliyani, i Roma noneho ajya muri Algeria, agera Algeria. Ubu noneho baramupima, agezeyo basanga afite iyo virusi, kuko mu Butaliyani bw'amajyaruguru nyine birakomeye kuri ubu. Ubutaliyani nicyo gihugu cya gatatu ku isi gifite abantu bafashwe na coronavirus benshi. Icya mbere ni Ubushinwa, icya kabiri ni Korea y'Amajyepfo. Twebwe Abafaransa natwe turi muri top ya gatanu, turaba gatanu. Ubu mu Bufaransa tugeze ku bantu bapimwe 1784, 933 nibo bamaze gupfa. Hanyuma rero ntabwo ari byo yuko abirabura bo bafite ubudahangarwa badashobora gufatwa n'iyo coronavirus. Abantu batekereza yuko impamvu ni uko abanyafurika benshi ntabwo batembera, kandi nta abanyafurika benshi bava muri Afurika ngo bajye mu Bushinwa, n'Abashinwa baza gukora muri Afurika abenshi ntabwo bivanga n'Abanyafurika, usanga akenshi bibanira ubwabo. Ikindi abantu batekereza ni klima, bavuga ko wenda iriya coronavirus idakunda nyine ahantu hashyuha cyane nko muri Afurika, ariko hari abashakashatsi bamwe bavuga bati ntabwo bishoboka. Ariko iyo ureba nk'ino aha ngaha za giripe kenshi ziza mu gihe hakonje. Ikindi abantu batekereza ko malariya, kuba muri Afurika hari malariya, nk'abantu barwaye malariya bashobora kuba bafite nk'urukingo rwa kimbeza, donc bigatuma virusi ya coronavirus itabafata. Ariko rero kugeza ubu ntabwo tubizi neza, ariko rero Afurika wa mugani hose biravugwa, na za kezi ziboneka muri Afurika usanga ni nkeya cyane rwose. Virusi abayizana baba bayivanye mu Burayi cyangwa mu Bushinwa. Hanyuma watubwiye ko nta muti uraboneka, ariko ko barimo barakora ubushakashatsi kugira ngo barebe ko babona urukingo. Uwitwa Niyonsaba Claude arajya kure akavuga ati none bamwe bavuza imiti kama, ni ukuvuga yandi ya gakondo, babahaye uruhusha nabo nyine bakagerageza bakareba yuko babona uwo muti, uyu nguyu we wamusubiza iki? Ahubwo icyo ni ikibazo cyiza cyane rwose, kuko muri Afurika dufite imiti myinshi cyane. Bariya bavuzi ba gakondo, niba hari umuntu cyangwa se amakipe ashobora kuba afite imiti ya gakondo ishobora kuvura za virusi, za minisiteri z'ubuvuzi cyangwa se abantu bafite amikoro babafasha, kuko nanjye nkeka ko muri Afurika dushobora kubona imiti ya gakondo ishobora kuvura indwara nka ziriya tutiriwe dukoresha imiti yo mu mahanga. Ariko rero nka birebye ndavuze bya ribakiri rwose ni
ni ibintu abantu babishishikariyeho kuko ngo ni vakine ishobora guhasha ubukana, kugabanya ubukana bwa virusi cyangwa se ikagabanya iminsi virusi iba mu mubiri w'umuntu, ikaba yamaramo iminsi 3 cyangwa 4, naho ubundi kandi imaramo iminsi 14. none se ubu ngubu iyo abantu barwaye babavuza iki? ubu bigenda bite? ntacyo iyo umuntu afite umuriro tumuha yaba adahumeka neza wenda agize nk'umusonga, noneho tukamuha umwuka bita oxygene. nta muti rwose dufite, nta muti dufite, nta rukingo dufite, mbese umubiri niwo ugomba kurwanya iyo virusi. hari uwabajije ati ariko se noneho abo twumva yuko bakize bo biba byagenze bite? Erega ndagira ngo mpumurize rwose abantu batwumva, abanyarwanda, abarundi, baba mu Rwanda cyangwa mu Burundi cyangwa n'abandi baba hanze ku isi hose bavuga ikirundi n'ikinyarwanda, cyangwa n'abandi batari abanyarwanda n'abarundi ariko bumva ururimi tuvuga. Iriya coronavirusi abantu bayifashe 98%, 98% barakira, nta n'umuti bafashe, bose barakira. Nubwo wenda yagira umuriro mukeya agafata nini nka kaderiprane cyangwa sipirine, ariko 98% barakira. Bariya bapfa nk'uwo mu Faransa navuze ko nyine hamaze gupfa abantu 33. None 33 abenshi bafite imyaka irenga 70. Donc iyi ndwara nyine ishobora kwica nk'abantu b'abakecuru b'abasaza, ariko nabo bafite indwara zikomeye nk'indwara z'imitima, indwara za kanseri, cyangwa ziterwa n'amashukari menshi bita diabete, cyangwa abarwaye impyiko, cyangwa abarwaye umwijima. Umuntu rero muzima, umusore umeze neza, urya neza, nta kibazo rwose, virusi umubiri we urayirwanya ukayitsinda. unyibukije umwe wambwiye yitwa Ananiya Rukundo, yambwiye ati ngewe nsanzwe ndwara asima kandi ndumva yuko ifatira mu mpumekero, ubwo akanjye ntigashobotse, ndamutse mfashwe si uguhita nipfira? wowe wamusubiza iki? Namusubiza ko nyine yakwirinda, kuko umuntu urwaye asima ni indwara nyine ikomeye cyane cyane iyo bigeze nko mu gihe cy'itumba cyangwa nk'imvura igwa, ngo nyine agomba kwirinda nk'umuntu waba ashobora kuba yarafashe virusi. Ariko rero ntabwo agomba kwiheba, kuko muri Afurika, niba ari muri Afurika rwose nta kibazo afite. Ndumva rwose abanyafurika nta kibazo bagombye kugira muri ibi bihe. Ni ukwirinda gusa nk'abantu bavuye mu bihugu iyo virusi irimo cyane, ariko ubundi nta bwoba yagombye kugira. Niba wenda asohotse, wenda akaba hari nk'umuntu urimo kwitamura cyangwa arimo gukorora, icyo gihe yashyira akaboko cyangwa ikiganza ku mazuru cyangwa ku munwa, kuko virusi yinjira mu kanwa no mu mazuru. Ibyo nabyo mu kanya turabijyaho, ariko kamwe wari uvuze kuko abakunze gufatwa cyane ikaba yabamerera nabi ari abantu bageze mu zabukuru. Ese umuntu yavuga ko abana bo iyo ibafashe yo itabica cyangwa ngo ibahuhure nk'uko bigendera abakuru? Oya, abana burya barakomeye kurusha abakuru. Abana batoya bashobora gufata virusi bakayitera abandi bantu, ariko akenshi baba bafite urukingo bakuye mu mashereka ya ba nyina, cyane cyane nk'abana baba baronse amashereka. Burya mu mashereka haba harimo ingingo zikomeye cyane, haba harimo za poroteyine, haba hari ibintu nyine birinda umwana. Abana rwose kugeza n'ubu mu Faransa nta mwana twavuga ko yaba yarafashwe, abo nta kibazo rwose, ntabwo kimwe n'abantu bakuru. Kereka nk'umwana, nk'abana wenda hari nk'abana baba bafite nka za kanseri z'amaraso cyangwa ubundi busembwa bundi, icyo gihe nyine umubiri wabo uba utakomeye ku buryo nyine virusi imugezemo yawuhungabanya. Ariko kugeza ubu ngubu rwose abana nta kibazo. Mbere y'uko njya ku bari ku murongo wa telefone, hari uwavuze yitwa Egide Bukuru, aravuga ati se ibivuga yuko uyikize adashobora kongera kuyirwara vuba, ibyo ni ukuri? Ibyo ni ukuri, kubera ko virusi zose, zaba coronavirusi, zaba n'izindi za Ebola n'ibindi byose za virusi,
ubundi iyo ukize virusi uba ufite urukingo rukomeye, kuko iyo virusi yinjiye mu mubiri w'umuntu, umubiri ukayirwanya, ukanayitsinda, ukayirukana, hasigaramo urukingo rutewe n'uko iyo virusi yaje mu mubiri. Mu gifaransa babyita antikoro cyangwa immunite yakize, ariko babyita mu gifaransa. Ukize rero ya virusi ubundi ntago, ariko ashobora gufata indi virusi yindi, ariko niba ari coronavirus iriya nyine itera covid 19, yo ntago yagombye kongera kuyifata yo yakize. ni ukuvuga umuntu ashobora kuyikira burundu? wowe rwose ukayikira burundu ntiwongere no kuyifata. ngombye ko virusi iko zimeze nyinshi, meme na gripe, virusi ya gripe burya hari za gripe nyinshi. nuko mwigeze kumva mu mateka gripe yaturutse muri Espagne yishe abantu benshi cyane, ariko hari za gripe zo mu Buyapani na gripe z'ahandi. icyo gihe wenda niba warakize gripe yo mu Buyapani, we ugafata gripe yo muri Espagne, icyo gihe nyine yagufata nta rukingo ufite. ariko ubundi muri rusange virusi iyo zigiye mu mubiri w'umuntu bisiga urukingo. ni ukuvuga ngo ntiushobora kongera kuyirwara ubundi rwose, kereka ari ubundi bwoko bw'indi virusi, naho virusi wafashe ubundi ntabwo wongera kwirwara, keretse iyo wenda umubiri wawe wazahajwe n'izindi ndwara, izindi ndwara nyine zikomeye cyane. uyu wabazaga ibyo bibazo witwa ngo Uraye neza Felix yaravugaga ati ese ko mbona abo yarembeje babakuramo ibintu by'imbumbe, ntibyashoboka yuko uyanduza ari uwayanduye mu gihe kitari kirekire, cyangwa se yaba ari ayagiri mu gihe cy'indembe, cyangwa se ari n'umurambo w'umuntu nawe yakwanduza? iyo kuba ngo bamukuramo ibibumbe ni ukuvuga iki? Ni amaraso? ntabwo asobanura neza ibyo ari byo. ntago umuntu aruka amaraso, ahubwo arakorora. ibyo bibumbe wenda avuga nyine ni igikororwa, naho ntago umuntu ntawe uruka amaraso. hanyuma ibi bavuga se ko uyanduza ashobora kuyanduza amaze kwifata hagashira igihe kirekire, cyangwa se igihe habaye indembe, cyangwa se n'umurambo we nawe ko ushobora kwanduza, byo bimeze bite? ibyo ngibyo ntabwo ari ibyo. cyokora nyine nk'iyo umuntu yitabye Imana afite indwara ziterwa n'ibyorezo, ubundi nyine bamushyira muri serikeye itameze nk'iz'abandi, bigatuma abantu ntibamukoreho, kuko nyine iya virusi mbese ni utuntu nk'udutonyanga tuvuye mu mazuru cyangwa tuvuye mu kanwa, nitwo rero nyine dukongeza abantu. rero dukongeza ari uko wenda ubihumbetse, cyangwa se niba ukoze nk'ahantu utwo dutonyanga twageze nko kuri wenda ikintu kibonetse cyose. ariko rero ntago bitinda cyane, nk'umuntu wenda amaze kwitaba Imana ako kanya, ubundi ntago abantu bagomba kumukoraho badafite ntuza gambe Kinyarwanda sinzi uko babyita, si udutambaro bashyira mu biganza? mu biganza, kugira ngo nyine utaza no kwikora mu mazuru cyangwa mu kanwa. nibyo dukora nyine ubu, uretse ko nyine mu bitaro nkoramo ntabwo virusi ntabwo irahagera, ariko rero turiteguye. ariko iki nyine yarabajije ati umuntu ashobora kuyanduza akiyifata, cyangwa se hagomba gushira igihe runaka kugira ngo ashobore kuba yayanduza? mbese ibimenyetso byayo bigaragara nyuma y'iminsi 14, ariko iri mu mubiri w'umuntu. icyo gihe rero umuntu iyo atangiye gukorora cyangwa kugira ibicurane, icyo gihe nibwo nyine virusi ashobora kuyitera abandi. ariko niba wenda adafite umuriro, adakorora, adafite ibicurane, icyo gihe ntabwo ayitera abandi. reka noneho tujye ku murongo wa telefoni, turi kumwe na Felix Mbazumutima. Felix, wowe uri mu Burundi, ngira ngo uri mu ntara ya Muyinga, wabaza ikibazo cyawe? yego, ikibazo mfise ni iki: murabona iyi ndwara ko inyaruka rwose gushika mu bihugu igenda iranyaruka cyane. nagomba kubaza muganga ukuntu twashobora kuyirinda itaradushikira natwe ino mwana bitaradushikira. icyo nicyo kibazo kibanze mfise. biroroshye rwose, ntimukeneye nk'ibintu n'ibyo dukoresha muri bihugu byakize. ikintu cyangombwa ni gukaraba ibiganza kenshi ukoresheje amazi asanzwe, amazi meza, cyangwa waba ufite isabune ugakaraba isabune. ikindi niba wenda hari nk'umuntu ukorora cyangwa yisamura,
nuko wenyine kugira ngo adatera iyo virusi abandi agomba gushyira inkokora ku mazuru no ku munwa kugira ngo utwo navuze ngo udutonyanga tutajya ku bandi bantu. Ikindi ni ukwirinda mu Rwanda bavuga ngo gutanga umukono y'abantu basuhuzanya nyine umuntu aguha ikiganza. Ibyo ngibyo ni ukuba abantu rwose basa n'ababyibagiye kugeza igihe iriya virusi izaba itagitera ibibazo. Ikindi biriya byo gusomana ku matama cyangwa gusomana ku minwa, ibyo nabyo nyine abantu bagomba kubyirinda. Rero kurumva ko ari ibintu byoroshye. Felix, uranyuzwe? Yego, ndanyuzwe. Nta kindi kibazo ufite? Oya, ibibazo byinshi yabyishyuye nabyumvise. Reka ubwo yabyishyuye, reka dukomereze mbere yuko tujya ku wundi muntu uri ku murongo wa telefoni. Reka mbanze mbarize aba bandi batwandikiye. Uwitwa Tumushime Joel, we ari mu ntara ya Nampula, aho ngaho ni muri Mozambique. We arabaza ati, nagira ngo mbabaze ko numva abantu bavuga yuko kiriya cyorezo cyakozwe n'Abanyamerika kugira ngo badatakaza umwanya wabo mu rwego rw'ubukire. Byaba ari byo? Oya, ibyo ngibyo byajya mu Cyongereza bavuga ngo ni bya fake news. Iyo usoma ibintu kuri internet usanga hari abantu bavuga ibintu bidafashije. Ibyo ngibyo ntabwo ari byo. Nta muntu wakora ibintu nk'ibyo nyine. Ntabwo ari byo rwose. Ntabwo ari byo. Ndabihakanye rwose. Ntabwo Abanyamerika bakora ibyo bintu ntibishoboka. Iyo Abanyamerika babikoze, Abashinwa babivumbura ko ari Abanyamerika bazaniye virusi. Ntabwo bishoboka rero. Uwitwa Singirankabo Emmanuel aravuga ati, hari abavuga yuko iki cyorezo cyakorewe muri laboratwari. Byaba ari byo? Oya, ntabwo ari byo. Ntabwo ari byo. Iriya virusi rwose itera COVID-19 ni coronavirus nshyashya. Ntabwo rero yari muri laboratwari. Yavuye ku nyamaswa, noneho iva ku nyamaswa ijya ku bantu, noneho abantu barayiterana hagati yabo. Ntabwo ari virusi yo muri laboratwari kuko ntabwo yari isanzwe izwi. Wenda akantu umuntu yamubariza kugira ngo byumvikane neza, none yagiye mu nyamaswa gute? Iva hehe? Ikomoka hehe? Ibaho gute? Hari za virusi nyinshi cyane ziba mu nyamaswa, kandi inyamaswa zikiberaho ari ziriya za chimpanze cyangwa za goriye. Ahubwo bavuga ko na virusi iriya ya sida yaba yaravuye mu nyamaswa noneho ikajya mu bantu. Inyamaswa zifite virusi nyinshi cyane, ariko ubundi kugira ngo zishobore gutera ibibazo ku muntu, mu Gifaransa babyita mutation. Zigomba kuba mutation zikihindura, noneho zikaba zatera ibibazo ku muntu. Naho ubundi virusi rwose mu nyamaswa zirahari nyinshi cyane. Uwitwa Theodore Musabyimana uri Goma, aho ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aravuga ati, none ko numva ahanini ibi byorezo bikomoka ku nyama zitandukanye abantu barya, abantu batarya inyama izo arizo zose bashobora kwandura iyo virusi? Wariye iyo nyama irimo iyo virusi ivuye mu nyamaswa, virusi nyine yimugezemo, uwo muntu nyine niwe ushobora kwitera abandi bantu. Urumva ko iyo virusi iba ikeneye ahantu inyura kugira ngo ibashe kuva mu nyamaswa noneho ijye ku bantu, noneho igende ifata abandi bantu. Abantu rero batarya inyama, ubwo nyine ntabwo bazafata iyo virusi iturutse mu nyamaswa, ariko rero abandi bantu bashobora kuyibatera kubera ko nk'uko bitsamuye cyangwa bagakorora, noneho ubwo bashobora kuyifata kandi batarigeze bahura n'inyama z'inyamaswa. Hari uwitwa Muyisa Paulin, we aravuga ati, ese agakoko gatera korona kaba gafitanye isano n'agakoko gatera Ebola? Kuko numvise yuko utwo dukoko twose dushobora kuba duturuka ku gacurama. Ese urukingo rwa Ebola ntirwafasha mu gukingira n'iyo ndwara ya korona? Iyi korona virusi nshyashya ntago iterwa n'uducurama, kandi nta nayo ihuriye na virusi ya Ebola. Ni korona virusi rwose nshyashya yihariye, uretse ko itera ibimenyetso bijya kumera nka ya virusi n'ubundi yavuye mu ducurama, ariko rero ntago bimeze kimwe. Ntago rwose, ntago ari uducurama. Mu Bushinwa bakoze ubushakashatsi
ntago iva mu ducurama. hanyuma uwiyita Profesa Clovis Claude we ari Bujumbura mu Burundi arabaza ati nimumbarize muganga niba iyi virusi nta bushobozi ifite bwo guca muri ziriya masike abantu biyambika bahisha ku munwa cyangwa se igihe ishobora kumara mu mwuka hanze igifise ubushobozi bwayo bwo kwanduza. Mbe nta bikoko byo bishobora kwitera abantu bakarwara ariko byo bitarwaye? Virusi iri hanze iyo itari mu mubiri w'umuntu ntago imara amasaha ane, nyuma y'amasaha ane iba yapfuye. Naho muri ntuza muri biriya nyine yuko ishobora kunyura muri masike abantu baba bashyize ku munwa cyangwa ku mazuru, ubundi iyo ukoresha masike uyikoresha rimwe warangiza ukayijugunya, ntago wongera kongera kuyikoresha. Bivuze rero ko birashoboka yuko yacamo rero? Ubundi ntago icamo, ariko rero iyo wongeye ukayikoresha icyo gihe ntuza masike iba yanduye ku buryo nyine ishobora no gucika, noneho nyine virusi igashobora kuba yasohoka. Nicyo gituma rero urayikoresha wenda iri gusuzuma nk'umuntu ufite virusi, ariko iyo usohotse nko mu cyumba cyangwa urangije kumusuzuma ukuramo masike ukayijugunya ahantu bigenewe. Aho ubundi ishobora kunyuramo iyo masike ishaje cyangwa yatose. Hanyuma kiriya wavuze cyuko imara amasaha ane hanze igapfa, ese mbere y'ayo masaha ane ko arangira ihuye n'umuntu ubwo ngubwo yamufata rero? Mbere y'ayo masaha ane wenda nk'umuntu aje agacira nk'ahantu wenda ku meza cyangwa ku ntebe cyangwa se akapfuna, ukahakora n'ibiganza byawe noneho ukipfuna cyangwa ukikora ku munwa, icyo gihe virusi urayifata. Kanjye kuri uyu nguyu witwa ngo Irankunda Augustin. Irankunda Augustin aravuga ati ese yica umuntu mu gihe kingana gite? Ntabwo icyo kibazo kugisubiza ntabwo byoroshye, kuko biterwa n'umuntu. Niba wenda ifashe nk'umuntu w'umusaza afite imyaka 90 cyangwa birenga, akaba afite indwara zindi zazahaje umubiri we, ashobora gupfa vuba cyane rwose, ashobora gupfa vuba cyane. Ariko rero niba umubiri utarazahajwe n'izi ndwara, ubundi arakira cyangwa se akaba yapfa wenda nko mu cyumweru cyangwa mu minsi irengaho. Ariko nagira ngo nibutse yuko ubundi ni iminsi 14 iyo virusi nyine yageze mu mubiri. Iyo nyuma y'iminsi 14 nta bimenyetso, ubwo umubiri uba warayirukanye cyangwa wenda baba baraketse ko wayifashe kandi utarayifashe. Ariko ubundi iyo umuntu babonye afite virusi, ubundi bamusaba yuko mu munsi yifata igipimo cy'umuriro, noneho yaba arwaye nk'ibicurane cyangwa abakorera agashyiraho masike kugira ngo atanduza abari iruhande rwe. Ariko yigumira mu rugo iwe, nta nubwo tumushyira mu bitaro. Abo dushyira mu bitaro ni aba bafite umusonga batabasha guhumeka, bakeneye umwuka, oxygene. Nanjye nibariza akabazo kamwe nanjye, ese abantu basangiye ibyo kurya umwe muri bo akaba afite iyo virusi, ese kubera ko basangiye yayimwanduza? Niba musangiye ariko umwe mutegeranye, ubundi hagomba kuba metero imwe hagati y'abantu, wenda umwe afite iyo virusi undi atayifite. Iyo uri kure muri metero, uretse nk'uyu muntu we yakorora cyangwa akaba afite ibicurane cyangwa akitambura, icyo gihe nyine ashobora kuyikwanduza. Iyo utwo twaguturete nyine tukugezeho. Naho ubundi iyo utegeranye n'umuntu mu gusangira, mudasomana cyangwa mudahana umukono cyangwa adakorora atitsamura, nta kibazo nuko cyagombye kuba. Iyo se uririye ku isahani yaririyeho cyangwa se ikiyiko yakoresheje kugira ngo arye? Byose biterwa, niba nyine yashyize ikiyiko mu kanwa noneho akongera mukajya mu isahani imwe, ibyo byo nyine twaguturete niba duhari, wowe nawe ukadushyira mu kanwa kawe. Twaguturete ni udutonyanga, icyo gihe nyine virusi ushobora kuyifata. Hari igitekerezo waba ufite kuri iki kiganiro? Twandikire kuri info@bbc.co.uk. Ku murongo wa telefoni
turi kumwe na Dufatanye Bonfils. Dufatanye Bonfils, wowe uri mu Rwanda aho bita Ingororero, ngaho nawe baza ibibazo byawe. mbere na mbere ndabanza mbashimire kuri iki kiganiro mwateguye, nshimire na dogiteri, nshimire n'abandi bari kuri telefone dutandukanye. Byinshi nashaka kubaza numvise dogiteri yabivuze, ariko hari ikintu yatubwiye, atubwira ko ino virusi nyine ijya kwaduka yadutse bitewe n'agasimba gakunzwe kuribwa aho mu Bushinwa. Kandi ndibuka niga batubwiraga ko iyo ikintu cyacaniye kikajya kuri dogesiyusi z'ubushyuhe hejuru y'ijana cyangwa ku ijana, icyo kintu kidashobora gutera indwara. Ese ako gasimba kaba karibwa kadatetse, kaba karibwa gatetse, byaba byaragenze gute? Njye nicyo kibazo nibazaga cyane. ako gasimba kitwa wabaye mu Bushinwa? Oya, ntabwo nabayeyo pe. Ako gasimba kitwa pangolin. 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 PANGOLIN, pangolin. Ngo ako gasimba rero nyine kari mbese ngo nakwita ngukira mu gifaransa babyita mamifere. Mamifere burya ni inka zirimo n'amahene, Ibinyamabere. ni ikinyamabere. Ikinyamabere. Ngo abashinwa barayikunda cyane, ngo iranahenda ku isoko rwose, n'abantu bakomoka muri Vietnam. Uko babiteka rero, niba bayiteka, niba bayirya ari mbisi, ntabwo nabikubwira. Rero ku gasimba niko kateye iriya virusi. Okay, murakoze cyane. Noneho ariko banza bakarya ari kabisi, bakarya nibeshye, bagomba ko bakarya ari kabisi. Ahubwo navuga yuko nka ya yindi ya ndwara yitwa SRAS cyangwa grippe aviaire yateye mu mwaka w'ibihumbi 2002, nayo yatewe n'akanyamaswa bita garasivete. Urumva ko byose bituruka mu nyamaswa, noneho izo virusi zikajya mu bantu, noneho abantu bakaziterana hagati yabo. Ariko se Dr. Hagatangwa, ako ka pangolin kari muri buriya bwoko bw'uducurama cyangwa? Oya, ntabwo kari mu ducuramo, ni za mamiferi. Gusa ntabwo bimeze nk'amafuku, ibintu nk'ibyo, cyangwa za mbeba twavugaga. Sumbirigi. Kuzamenya pangolin ko bimeze, bashobora kureba kuri interineti. Ako gafoto kayo karahari rwose, kameze nk'ifuku. ariko Gakwaya, Yego. ako gasimba ari havuga ntabwo, ahubwo buriya ntabwo, ariko hano mu Rwanda twita gasamunyiga buri. Ntabwo mbizi, ntabwo nari nabona agasamunyiga uko kameze. Ni agasimba kajya kumera nk'iyo sumbirigi wavugaga, ariko ko gakunze kuba ari umweru, kagira noneho amabere atatu ku ruhande rumwe, noneho kakagira n'umurizo muremure. Ariko ikintu kazwiho ni uko nk'iyo abahigi bari kugahiga, hano najyaga mbibona muri aka gace kacu k'icyaro hano Ngororero, baraduhigaga, ariko imbwa yajya kugafata, gafite uburyo kikoherezamo umwuka uhumura nabi. Ubwo hari irindi jambo ninze gukoresha, rimwe na rimwe imbwa ikaba ibasha gusubira inyuma ntibe yagafata bitewe n'uwo mwuka. Ariko ntabwo nibuka neza ko ndumva bishoboka ko yaba ariko kitwa gutyo. Cyokora gafite umurizo muremure. Gafite umurizo muremure, gafite n'amabere 6, ariko 3 atagiye ari ku ruhande rumwe. Gakunze kuba ari umweru, gafite ibara ry'umweru, uretse kwenda muri ibyo bihugu biba bisukunda, ariko hano iwacu najyaga ntubona, uretse ko ubu tutakibaho bitewe n'imiturire n'uburyo abantu biyongeranye n'ibihuru bakabitema. None se barakaryaga ubwo ngubwo watubwira Bonfils? Kararibwa nyine, uretse icyo kibazo kifitiye nyine kugafata bitoroshye. Ariko ubundi iyo kafashwe kararibwa, bagira ibyo barya, ibindi nyine bakabiha ayo matungo yabo bakoresha bahiga. Niba hari ikindi kibazo ngaho baza Dr. dukomeze. Ndamubaza, twabonye cyangwa twumvishe mu makuru ko mu Bushinwa iki cyorezo kikimara kuhagera, ari ibijyanye n'amashuri byarahagaze, ari ingendo. Ariko muri ibyo bihugu byateye imbere baba bafite ekonomi, cyangwa se baba bafite amikoro ahagije. Ariko
nk'hano muri afurika ubona yuko ibihugu byacu birakenye cyangwa bifite amikoro makeya. nk'ubu hari ejo nandiho numva igitangazamakuru kimwe hano mu gihugu bavuga yuko iriya miti bari gukoresha bakaraba mu ntoki ihenze, bakavuga ko litiro imwe y'uwo muti ngo ishobora kuba ibarirwa mu 30,000 by'amanyarwanda. Njye ndashaka kwibariza wenda dogiteri amfashe cyangwa se n'abandi turi kumwe, kuba muri afurika ibihugu byacu bikennye bifite amikoro makeya, ino ndwara iramutse ihageze ntiyasya itanzitse bitewe n'uko n'ubushobozi bwo kwirwanya ari bukeya. Ibihugu byinshi byo muri afurika nzi ko byiteguye, kandi uriya muryango w'abibumbye ushinzwe ku buzima ku isi muzi ko utegekwa n'umunyafurika ukomoka mu gihugu cya Ethiopia. Aherutse gutangaza rwose ko azafasha afurika biramutse habaye icyo cyorezo kihageze. Hari nk'ibihugu byiteguye nka za Senegal, nabonye n'u Rwanda rwose rwariteguye, ariko hari ibihugu nka biriya byo mu bya Algeria na za Egypte hatangiye kubonekamo abafite iyo virusi n'ubwo bakiri bakeya. Nta kibazo, uretse ko nibyo nahoze mvuga nti ntabwo dukeneye amikoro menshi yo kuvuga tuti tujye dukaraba, tujye twirinda guhoberana no gusomana no gutanga umukono. Niba umuntu afite agasabune agakoreshe, yaba adafite isabune agakoresha amazi asanzwe. ngira ngo Dr. Nduwayi aho wamufasha, ese ko arimo aravuga ko birahenze kubera ko bakoresha iriya miti ifite uburyo bwo kugira ngo ikureho imyanda, ese ni ngombwa ko bayikoresha cyangwa bakoresheje amazi asanzwe n'isabune nabyo byakoza ku buryo byayirinda? Byakunda rwose amazi meza asanzwe n'isabune. Erega natwe muri bihugu dukeze nko bitaro nkoramo biriya bakoresha dukaraba byarashize kuko birahenda, n'inanga birahenda. Njye tumubabwira abantu bati mujye mukaraba, mukoreshe n'isabune, hanyuma mwirinde gukora ibyo navuze. Kandi wenda nabaza hari uburyo nyine yatubwiye bwo kwirinda gusuhuzanya no gukaraba intoki kenshi gashoboka, na biriya bijyanye n'abantu basomana ko nabyo ari ukubyirinda. Ariko se buriya mu mibonano mpuzabitsina ho ntabwo iyo ndwara ishobora kuba yacamo? Icyo kibazo nari ngitegereje. Oya, ntabwo iriya virusi umuntu ayifata mu mibonano mpuzabitsina, kereka nyine muri iyo mibonano mpuzabitsina musomanye ariko mukorana imihango arwaye cyangwa nawe urwaye, naho ubundi ntabwo ari bwo buryo iriya virusi ikongera. Ntabwo ari kimwe nka za virusi zitera umwijima nka za hepatite B, ntabwo ari uko nyine ikongera. Nta kibazo rwose, niba mubikoze nyine mwirinde gusomana. Okay, nta kibazo, ibyo njye ntabwo mbikora, ariko hari ubukangurambaga buriho bwo gukangurira nyine abantu gukora isuku no mu buryo bwo kwirinda iyo ndwara. Ariko uri gusanga bino bihugu byacu nka hano mu Rwanda bari gushyira imbaraga cyane mu mijyi, ku bibuga by'indege, mu mataxi park, no kwa muganga cyangwa se no ku bigo bikomeye. Ariko nka hano hano Ngororero ahitwa kuri Mbuye, usanga ibyo bikorwa nko ku nzu za leta cyangwa n'ahandi hahurira abantu benshi, nta buryo buhari bwo kwirinda. Ndetse n'abaturage hamwe na bamwe bakavuga ngo ibyo ngibyo se ngo nabura kwisuriza umuntu ngo tudaherukana. Ese ubu hakorwa iki kugira ngo umuntu yongere imyumvire y'abantu nk'abo, abumvishe ko ni ngombwa kwirinda kuruta uko yavuga ngo arishimira kuramukanya n'umuntu ariko ejo bakaba batari kumwe? Reka nsoze wenda kugira ngo nagire abandi nigana ijambo. Icyo kintu uvuze rwose ni cyiza, ndumva ufite ijwi ry'umuntu w'umujene, ariko nkatwe tumaze gusesa kanguhe. Ndibuka sida itangira muri Afurika mu myaka ya 1983, abantu barimo kwihinyura. Ndibuka ko abanyekongo bavuga ngo sida ngo ni syndrome inventée ngo pour décourager les amoureux, ngo no kugira ngo abantu batikundanira. Ariko mwabonye ibibazo yaje gutera.
cyatuma rero n'iriya virusi abantu ntago nubwo nyine tuvuga yuko nyine kugeza ubu Afurika idafite abantu benshi bafashe iyo virusi, abantu bagomba kwitonda kandi bakamenya ko hari ibintu byo kuyirinda bitakeneye amikoro menshi. Ibyo rero abakangurambaga babandi ngo niba abakangurambaga mu byerekeye iby'ubuzima bagomba guhaguruka rwose bakajya babwira abantu ukuntu bagomba kubikora. Abajyanama b'ubuzima. Abajyanama b'ubuzima. Hanyuma Dr. Harundi witwa ngo ni Anikiki Christe Horanimana we arabaza ati ese ko hari abavuga yuko byeri ngo ari umuti wica icyo kiza byaba ari byo? abona abikundira byeri oya ibyo ntabwo mbizi nyine no iyo tubimenya mu Bafaransa no bakunda byeri cyane ahantu bita muri za Strasbourg bakunda byeri cyane kandi biri mu bice by'Ubufaransa harimo icyo cyorezo baba banywa byeri nyinshi cyane noneho bagatsinda iyo ndwara. Oya ibyo ntabwo ari byo, ni bya fake news. aho bwawe nabo numvishe ko ntabwo nibuka igihugu neza ariko nabyumvisheho kare bavuga yuko muri bihugu bya Barabu hari abo inzoga zishe kubera ko ngo bazinyweye cyane kugira ngo bikingire. Ibyo ntabyo rwose ni n'ubwa mbere mbyumvise ngewe. Reka dukomeze rero. Uwitwa Moyize Ndayizeye nawe afite ibibazo abaza, aravuga ati icya mbere mbega umuganga ukurikirana umurwayi nawe ajya yandura? Kugeza ubu mu Bufaransa nta muganga numvise ko wanduye yavuye umuntu wanduye coronavirus, ariko birashoboka nk'ubu ngubu mu kanya ndangije consultation, ariko nk'abasekreteri bakira abarwayi baje kuyivuzaho twabahaye za masike kugira ngo niba hari umuntu uje akorora cyangwa yitsamura bakamuha masike. Ubundi umuntu ugomba gufata masike ni umuntu bakeka yuko yaba afite iyo virusi kugira ngo atanduza abandi. Ntabwo rero umuntu utarwaye nk'ubuye muri iyo ndimo gusuzuma ntabwo nshyira mu masike, nubwo wenda umuntu yaba akorora cyangwa arwaye indwara yindi ariko nta ihuriye na coronavirus ntabwo nshyira mu masike. Ariko nk'umuntu nkeka ko ashobora wenda kuba afite iyo ndwara niwe mbwira agashyiramo masike, ariko njyewe nta masike nshyiramo. Arakomeza akabaza ati ese niba koko umuganga ashobora nawe gufatwa, ibyo ntibyagira ingaruka zituma abaganga bashobora gutererana abarwayi bigatuma abarwayi bamwe bapfa kubera ko abaganga batinye kubegera? Icyo kibazo ni cyiza cyane. Nk'ubu ngubu hari inama z'abaganga z'amahugurwa, nk'ubu hari iyo twagomba kuzajyamo rwose mu cyumweru gitaha, yagomba kubera i Buruseli mu Bubiligi, yagomba guhuza abaganga bazobereye mu kuvura diyabete. Hari n'abagomba kuva muri Afurika, mu Burayi no muri Aziya. Ni kongere y'abaganga bava mu bihugu bivuga igifaransa. Bayikuyeho kubera ko nyine bavuga bati hagize nk'abantu baza bafite iyo virusi bashobora gukongeza abaganga 5,000, ugasanga byateye ikibazo. Ubu ngubu mu Bufaransa ntabwo ushobora gukora inama irimo abantu barenga 1,000. Amakipe akina umupira ubu ngubu bari muri shampiyona y'u Burayi. Ubu ngubu amakipe asigaye akina muri stade itarimo abafana. Bivuze rero yuko bishobora kugira ingaruka ku baganga, kuko impamvu nanjye ibingibi nongeye kubibaza nuko nk'igihe haba icyorezo cya Ebola cyane hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, abaganga nabo batangiye gupfa. Habamo noneho ikibazo cy'ukuntu haba kujya kuvura abantu bafite icyo cyorezo. None icyo gihe mwabagiriye inama cyangwa se murababwira mwe mubyifatamo muti icyo gihe? Ni ukwirinda amanama atari ngombwa, kandi niba wenda mugiye nko mu manama abantu ntabwo bagomba kwegerana cyane. Navuze yuko buri muntu agomba kuba ari nibura muri metero imwe hirya y'undi. Niba hari umuntu rero witsamura cyangwa ukora uwo nguwo nyine agomba gusohoka, ntagomba no kujya muri iyo nama. Ikintu cya mbere
kigomba gukorwa ni ugukora ku buryo nyine abaganga batarwara ndetse abaganga barwaye n'ibande abantu bavurwa nande. Ariko rero nk'ubu ngubu bashyizeho ingamba nko muri departement ntegekanye twashyizeho ingamba kugira ngo hatagira umuganga ufatwa dufite ibyangombwa bituma nyine tudashobora gufata iyo ndwara. cyokora uwayirwara we ubwo tumushyira en quarantaine niko bavuga mu gifaransa, akagumiwe akamara iminsi 14. Yewe ni ukumuha akato, ni ukumuha akato akagumiwe akamara iminsi 14. noneho muri iyo iminsi 14 yarangira atarwaye nuko akongera akaza agakora, ariko twongera tukamupima kugira ngo turebe niba virusi yaramuvuyemo. ubwo nk'izo ngamba mufata ni izihe? Ingamba nk'ubu ngubu mu bitaro nkoramo hose, iyo winjiye mu bitaro ugiye muri asanseri babyita mu Kinyarwanda, umuntu yavuga yuko ari kiriya kintu umuntu azamukamo kikamutwara adaciye mu ngazi, ukazamukamo hose nyine hari ibyapa n'amabwiriza y'ukuntu abantu bagomba kwifata, ari abarwayi, ari n'abaganga, ari n'abantu baza gusura abarwayi. ubu ngubu ntabwo twemerera ko nk'abantu baza gusura abarwayi bari mu bitaro ko hinjiramo abantu barenze umwe, ni umwe gusa yavamo n'undi akaza, ariko ntabwo dushobora kwemera yuko abantu baza ari benshi baje gusura abantu. numva ko nyine rero ko dufite ibintu byinshi ndetse twakoze kugira ngo icyo cyorezo kitatugeraho cyanatugeraho, tukaba dufite ukuntu tugihashya. mu kurangiza rero tubwire ibimenyetso bigaragaza umuntu ufite iyi ndwara ya coronavirus. hari abantu bafite virusi ariko batagira ibimenyetso byayo, ariko abo ngabo bashobora no kuyikongeza ku bandi. ariko urwaye iyo ndwara bita COVID-19 aba afite umuriro, akaba kunanirwa cyane bidasanzwe, gukorora, kuba amazuru afunze cyangwa gupfuna. ibyo ni byo bimenyetso by'ingenzi. ariko hari abandi bashobora kuza bavuga ati ngewe ndwaye mu muhogo, ndumva mbabara mu muhogo, cyangwa ndahitwa nkaba numva mfite n'akariro gakeya. ibyo rero nibyo bimenyetso by'umuntu ushobora kuba afite iyo ndwara. ariko akenshi umuriro, gukorora no gupfuna cyangwa kugira imyira bigashonga mu mazuru no guhitwa nabyo birimo rero. no guhitwa akenshi bijyana n'umuriro. iyo umuntu afite umuriro akenshi nyine ashobora no guhitwa. hanyuma akabazo ka nyuma nagira ngo nkubaze, numva yuko abantu bagenda babyumvishe, ishami rya ONU ryita ku buzima OMS ryemeje ko iki cyorezo cyabaye pandemic, ni ukuvuga cyahindutse icyorezo ku isi. wadusobanurira bigenda bite kugira ngo bafate icyemezo nk'iki ngiki bacyite pandemic? bivuze iki byo? ni ukuvuga yuko kireba isi yose. niyo ufashe wenda ukavuga uti virusi ya Ebola yafashe muri aka gace ko muri Zaire cyangwa yafashe igihugu kinini iki, ariko ntuyibone mu Burayi cyangwa ahandi, icyo gihe aba ari za epidemi. ariko pandemi ni ukuvuga ko cyakwiriye ku isi hose. ubu rero nta gihugu na kimwe cyo ku isi, hari ibihugu bimwe na bimwe cyane cyane nko muri Afurika tutazi niba iyo virusi yaragezemo n'iki, ariko urebye ibihugu byinshi ku isi iyo virusi irimo. nicyo gituma bavuga yuko icyo kintu ari pandemi, mbese ni icyorezo. abanyarwanda n'abarundi bafite izina ryiza, ni icyorezo gifata isi yose. icyorezo n'ikiza ubwo bitandukaniye he? ikiza ni ikintu nyine wenda bakavuga ati hari gripe iteye ahantu, ni ikiza. ariko pandemi bireba isi yose, nuko nta hantu wabihungira. kandi rero nk'abantu nk'ubu ko bagenda bafata amadege n'amahano, akagenda akayisiga aho ngaho, n'aho ayisize abandi bakayifata, bikagenda bikongera hose, ukabona nyine isi yose yafashwe. nibyo rero pandemi, coronavirus rero nyine ni pandemi. kandi rero kugira ngo kiriya kigo OMS nyine kibivuge, nuko nyine urumva ko gihangayikishijwe nuko nta gace k'isi na kamwe
mbese wavuga yuko iyo virusi itageramo. Virusi ishobora kugera aho ishaka kugera, ipfa kuba ari abantu bayijyanyeyo. hari ikindi wumva wenda tutavuze dogiteri wakongeraho mbere y'uko dusezera abakunzi b'Imvo n'Imvano? Icyo narangirizaho nagira ngo ushimire nyine ko wantumiye kugira ngo ntangire ibitekerezo kuri icyo cyorezo kivuga ku isi, kivuga kwinshi, hakaba n'ibintu abantu bavuga bitari byo, byatumye nibura nsubiza ibisubizo by'abantu bibazaga. Ariko nagira ngo mvuge ko rwose ni virusi zirasanzwe, iriya ni ubwoko bushyashya, itera ibibazo by'umusonga no kutamererwa neza, ariko abantu bapfa ni bakeya, kandi 98% y'abantu bafite iriya virusi barakira, nta n'umuti n'umwe bafashe. Ubwo rero nasoza mvuga nti mbese hari ibintu bibiri by'ingenzi, yuko nyine 98% bakira, ariko ikindi nacyo kitavuga cyane kandi cy'ingenzi ni uko aho icyorezo cyatangiye, navuga indiri y'icyo cyorezo hariya mu Bushinwa, nta bandi bantu barimo kwandura ubu ngubu, ariko Abashinwa bafashe ingamba nyinshi cyane, kuko abantu batangiye babaseka ngo Abashinwa ntabwo buriya bazashobora guhashya kiriya cyorezo. Ni ukuvuga rero yuko icyorezo barimo kugihagarika, mbese aho cyaturutse ubu ngubu nyine baragihagaritse. Ikindi ni uko abantu bagomba kwirinda gusuhuzanya muhana ibiganza cyangwa musomana ku matama cyangwa ku munwa, gukaraba amazi meza ku biganza, cyangwa se ukoresheje isabune wifite, ariko udafite isabune warakaraba amazi asanzwe. Kwirinda kujya mu bice by'ibihugu birimo abantu benshi bafashwe na coronavirus. Donc ubu ngubu hari ibihugu bizwi, ishyirahamwe mpuzamahanga rya Loni ryita ku buzima ushatse wareba kuri internet buri munsi berekana ibihugu birimo coronavirus. Hanyuma nkongera kwibutsa abatwumva ko donc bose ni virusi zirasanzwe, iriya ni nshyashya, ariko rero twizeye ko itazatera ikibazo muri Afurika ikomeze, Imana irinde, natwe twemera Imana. Murakoze. Ndagushimiye cyane Dr. Leonard Nduwayo. Nshimire kandi nabo bose babajije ibibazo, baba bari hano ku murongo wa telefoni cyangwa se abatwandikiye. Nshimire kandi n'uwamfashije hano mu buhinga bw'ibyuma Paul Mason. Mbibutsa yuko iki kiganiro cy'Imvo n'Imvano mugikurikira kuri FM Igoma ni Bukavu, aho ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Muragikurikira kandi kuri Kisoro FM, aho ni muri Uganda. Mukagikurikira kuri shortwave. Mushobora no kugikurikira kandi ku rubuga rwacu rwa internet kuri bbcgahuza.com. Mushobora se no kugikurikira kuri Facebook kuri BBC Gahuza. Mwari muri kumwe na Fenenga Kwaya, mwese mbifurije umunsi mwiza nakagaruka. Kuri BBC Gahuza Miryango Jango